Ruvumbu. Ni imipira. Ikibazo ni Ruvumbu utaratanze assist, cyangwa ikibazo ni abaswaziya batigeze batsinda? Oya, zihese? Naho urugero. Pasi ngiyi. Ng'urugero se, Kamara yahushije ibitego bingahe kuri Kiyovu uri Muhanga? Ruvumbu yamuhaye ballon zingahe? Iyo nibuka ni imwe. E contre gardien. Imwe. None se akora iki? Niyo nibuka mu mikino myinshi Ruvumbu amaze gukina. Yenge kukubarira. Ida, reba phase retour tumaze gukina imikino ingahe? Nta match Ruvumbu araburamo. Zose aba arimo. Kugira ngo byorohe, tumaze gukina imikino ingahe? Imikino icyenda, Ida. Icyenda, yego. 10. Imikino turi mu munsi wa 23, imikino umunani. Imikino umunani Niba ubanza imikino si umunani, tugera kuri assist imwe ngo yahaye umuntu. Assist imwe. Ariko, Tureke. Oya. Kufura ngo ateye kufura ngo bashyizeho umutwe. Ariko ashaka kumva kufura, ashaka kumva assist yanjye. Imiterekano, None apana. se imiterekano- Niba uri nomero 10. Ida, njye kuzikubarira. Match ya mbere Rayon Sport yakinnye, Ruvumbu yakinnye na Mukura. Igitego Rayon Sport yatsinze ni assist ya Ruvumbu. Kufura. Uri kubyumva? Umuterekano. Match ya mbere. Umuterekano. None se kufura zaga z'umukino? De Bruyne ni umubona muri Man City. Uretse De Bruyne atera imiterekano. Dore ikintu nemera: umupira, igitego cyagiyemo ari assist ya kufura na assist isanzwe, byose biranganya agaciro. Uretse n'ibinganya agaciro byose, Ida. Biratandukanye. Kazungu we, ikibazo Binganya agaciro. Biterwa. Binganya agaciro Reka kuko tujye mu mibare. kufura ituma hajyamo igitego. Ida, Tujya mu mibare, turajya mu Ida mibare. yakinnye umupira, Match ya arabizi. Mukura Niba yatanze assist. Match ya kabiri Ruvumbu yakinnye, muyinyibutse, niyi match ya kabiri Rayon Sport yakinnye niyi? Nta rimwe reka Undebere tangiye imibare. kurebera imibare ya Rayon Sport. Hari izo atakinye. Match ya mbere yamusanze ibitego binini yakinnye. Match ya mbere ya Mukura, Ruvumbu yatanze assist, uri kubyumva? Match ya APR, Rayon Sport itsinda igitego APR cya Ngendahimana Eric, assist ya Ruvumbu. Bajya guserebura bavuga ngo abagande babiri ni Esenu. Urakoze cyane. Bavuga ngo abagande babiri. Abagande babiri ni None Esenu se na Odi. sintuza ari kumuha assist yo ku mutwe Ruvumbu? None se Rayon Sport kwidatsinda na Ruvumbu, kazu uwo muntu ni gute umukompara n'abo bantu? Nicyo ngira ngo nibaze, Ida. Ariko nanone Ngewe Kazungu ashaka kuvuga, ashaka kubivuga, umbwiye ngo ntabwo yihuta, nabyemera, ariko assist y'umutwe, assist ya kufura, assist isanzwe itari iya kufura na assist ku assist ziba ari zimwe, Ida, uko wayitanga kose. None Rayon Sport muri phase aller ntiyazibonaga? Yazibona. Kuki batazitsindaga? Rayon Sport, njye nabwiye Rayon Niba Sport umuntu ufite uko assist mbyumva. nyinshi muri iyo kuva yakina match. Uko mbyumva jyewe, Rayon Sport yaseze itaha médiane sefu gatandatu niba ari ifite. Musanze bayitsinze 4. Match banga. 4-0. Niyo kigiye Ntabwo ari kuvuga. we iyo yayikinnye. Rayon Sport niba ifite amafaranga, ibyo kuvuga ngo nta mafaranga ifite, ibyo sinshaka no kubyumva. Niba ishaka abakinnyi beza, sefu gatandatu, umunani Picu, 10 ya Bedi. Akuse Kazu, abari bose bafite bakina mu kibuga hagati. Urwo rwego rusanzwe ni urwego ruri hasi rusanzwe rwo hagati. Ikipe yose arayirari. Urumva, Rayon Sport, turavuga Rayon Sport ikomeye. Kazungu Niba ushaka ikomeye rero, ugomba kuba ufite abakinnyi bakomeye. Uyu munsi sefu gatandatu, Ego. umunani Picu, 10 ya Bedi. Ngendahimana ndamusubiza inyuma gukinana na Rwatubyaye, umutima wa défense. Ku byo kumbwira ngo Mitima ngo arapambana, ngo afite ishyaka ryinshi, wajya mu matsinda na Mitima biragoye. Ni umusimbura mwiza Cyane. ku bwanjye, ariko Ngendahimana kuri experience afite na Rwatubyaye, iyo médiane Agukina muri iratuje. défense neza. Kabiri gatatu ku bwanjye bagomba guhinduka. Didier ni mwiza aba umusimbura, rekura Felicien, si urwego rwa Rayon. Didier w'umusimbura w'umukinnyi umurusha kuri kabiri gatatu, uzana umukinnyi urusha Ganijuru. Iyo niyo Rayon Sport nemera. Ganijuru aba umusimbura ubanzamo. Izamu zana Sebwato wa Mukura, arusha Adolphe. Ah, uriya afite ni Kawuda, uriya afite ni Arusha Adolphe. Ese Adolphe ntabwo ari muri Kazu? Ngira ngo Kazungu Adolphe ni umwana, hari urwego atarageraho. Turavuga Rayon izasohoka. None se Nese Kazungu Pierre nasohoka Turavuga Rayon arate. Sport. Sebwato aryamye Inde? ku mwanya wa kangahe? Sebwato oya, ikipe akinamo ntabwo ari ikipe ishaka igikombe. Ngo nkubwire ibitego amaze gutanga se bigiye ku giti cye, umwe wabyo. Ni umuzamu ukomeye, turamuzi. Sebwato azira ikipe akinamo ko ari ntoya. Mukuru ijyanye kwa Urambwira ko Mukogoti yari umuswa? Uriya nawe aravuga mu maduka. Urajyana iduka ye, Kazuba. Inde avuze nde? Urajyana iduka ye. Inde? Inde avuze muki? Ntabwo ari Inde Aravuze ngo iki? Nembuze ngo iri ku mwanya wa munani Mukura. Mukura nta gikombe ishaka. Nyine. Mukura Kazu, icyo amafaranga mbaza, urajyana iduka he? Budget yayo. Waretse iduka rikugumira muri Mukura, rikaranguriza muri Mukura? Noneho mbwira umuzamu ukomeye. Ntabwo iryo duka ryaza kuranguriza i Nyarugenge. Ariko umuzamu rikaranguriza ukomeye ipfiriye. Adolphe uramunenga iki? Waretse umuntu agakomeza kuranguza epfiriye, akazu? Urabura kuvuga Ntwari Fiacre, ukavuga umuntu urimo kudandaza. Mwese waza kudandaza i Nyarugenge, Kazu, uvuye i Huye? Reka umuntu adandaze epfiriye. Ye kabisa. Nari nibagiwe Fiacre. Fiacre na namwe. Ah, Fiacre ntabwo yazana Fiacre, ngiye mbona Adolphe. Oya. Ah. Nibarwane umwanya, ntacyo bitwaye. Fiacre mu izamu nomero 1 Umunyarwanda, urumva ko Sebwato arazana n'ikindi kibazo iki cy'umunyamahanga. Abanyamahanga batanu bagomba gukina. Ibyo rero ntabwo buriya imyanya y'inyuma yose igomba kuba ari abenegihugu isatira. Niyo mpamvu navuze ngo Picu guhera ku munani. 9 umunyamahanga, 10 Abedi umunyamahanga, 11 Ogera na Haguma, 7 Ogera, 11 undi munyamahanga urusha Onana. Niba nahagumye nawe akamera nka Bawusaruwe, akaba asubiriye kwenye benshi. Ibyo ni ukuvuga ngo Onana yakinnye, ubundi wamubuze, ubundi ntabwo reba Ogera kuva yaza aragorana, buri mu byamworoheye. Niyo mpamvu uvuga ngo atsinda ibitego nk'ibyo kubikira. Si wa mukinnyi ushobora kuvuga ngo arashenze umwe, babiri, ubwo bushobozi abishatse yanabikora. Ariko nibyo mvuga ngo rimwe na rimwe nkavuga ngo aho ahombesha Alex, kuko Alex akeneye kugurisha Onana amafaranga menshi nyuma y'iyi saison kandi hanze y'u Rwanda. Ariko ku mupira akina ntazarenga hano. Ntazarenga hano. Niyo mpamvu mvuga ngo Rayon Sport niba azanayigumamo igomba kugura umurusha. Niba rero izanamugumana, ariko gikorwa njye sinamugumana. Wamurekura. Ibyo kuvuga ngo afite ibitego nataka atsinda 20, biba byo kubikira. Ahantu uvuga ngo uramukeneye cyane nka match ya AS Kigali, défense y'ababishyira yoroshye, idakomeye, ntumubona. Kandi hariya Onana aba afite ibitego bitatu. Niba se bamufata ngo mugumane Rukundo Denis? Ariko ikibazo, umuntu ufatwa na Rukundo, Rukundo washize nawe ubwawe uzi ukambakamba, byagezeho kasa musimbura, azana Rugira yabo nyiri umwanya. Ariko Onana kuri Rukundo utiruka, Rukundo utakaza umupira ubwe, arawushorera akagera Onana yari ari kuri pointe. Arawushorera akagera Yari gukina ku Yari icyenda. gukina ku icyenda. Bishira se arakomeye. Yari ari gukina ku icyenda. Bishira ni mugufi kuri Onana. Manzi. Bishira si Ariko umudefanseri. uvuga ko yasigaye akinisha batatu kazu. Inde? Yari ifite ari Manzi na Bishira. Ntibyapfuye se bigasaba ko kasakuramo hari Inde? ari akagenda nitotomba kuri benshi. Nyine yabakuye wibuke ngo yakuyemo umudefanseri ari uko bashaka kwishyura. Rayon Sport yari yabatsinze. Yari yari igitego. Yari Ariko nibyo nkubwira ngo ahindura système, bimufasha kwataka, ariko yakinisha abantu batatu bari kuri Onana kazu. Bari kuri Onana. None ko Onana hari ikipe yasinye Nyarugenge. None eh? Onana ko hari ikipe y'Nyarugenge. Ntiyamwibeshyeho, ntiyamwibeshyeho. Ariko diringa. None se ibyacu turabiyobewe? Kandi iyo kipe kazungu nzi ko ayemera. Ibyacu Nzi ko iyo kipe kazungu ibyacu ayemera. Oya, imigore yo mu Rwanda irasa. Yego, nzi ko Onana amaze gufataho igice rwose. Ejo sinakweretse message? Sinakweretse ubwino? Aha. Ejo sinakweretse ubwino se? Imigore yo mu Onana Rwanda. arambara umwaka utaha. Ikipe kuyibeshya birashoboka, ariko Ajyayo nijoro, imodoka ikamujyana na avance yarayiriye kazungu, ibyo urabizi ubwawe. None umukinnyi simbihamye, ibya avance simbihamye. None se ni gute? Ahubwo imigurire ya hano Kandi nagwaye ni kawuga. Imigurire ya hano Sinagwaye ubwino. Imigurire ya hano ibamo technique nyinshi, ubutekinisiye. Sinzi rero avuga ati ibamo ubutekinisiye. Biroroshye ikipe kubeshya, urabizi neza. Abayobozi b'amakipe baca benshi kubagurira abakinnyi batari bo biroroshye. Ariko Onana uyu munsi ni umukinnyi udakwiriye Rayon Sport ntamwongera amasezerano, yamuha make, kuko ni Rayon Sport nibura igikombe iyi saison, Onana azaba ari mu bantu babujije igikombe Rayon Sport, kuko niwe mukinnyi akaba ari ngenderwaho. Kazugute. Niwe mukinnyi ngenderwaho wa Rayon abandi bakinnyi bagomba kugenderaho, ugomba gutanga urugero rw'imikinire, ubushake, ubuhanga. Ko Onana si umuswa. Ntabwo ari umuswa. Icyo Iyo turayibona iyo abantu yabishatse akina neza. Abishatse, ubivuze neza. Uzi Abishatse kuri Gasogi. akina neza, iyo atabishatse akina buhoro. Twese umukinnyi yaguye igikombe gute? Uvuga ngo araramuka, yani byo mu Kinyarwanda bavuga ngo ni ukuramuka. None se waba uri ikipe ikomeye ukaba ngo uramushaka? Icyakora nka AS Kigali yamugura. AS Kigali buri gisa nta cyerekezo igira. Kubera iki yayisigaye? Yamugura. Mukura idashaka igikombe yagura Kubera ko Onana. nta cyerekezo igira. Ishobora gutsinda ejo, igatsindwa, ikanganya. Ariko ku ikipe y'igitutu, buriya Polisi nubwo ibura ibikombe igira igitutu, genda yemera. Aya nta gitutu. Polisi. Polisi igira igitutu cyo Zigira gutwara. igitutu kazu. Irusha AS Kigali. Kazu, none se isigaye ifite ibikombe bimwe by'amahoro? Polisi hari icyo Polisi ifite yajyanye kubaha. ibikombe bingahe? Si agakombe kamwe? Igikombe kimwe. None se iyo Hari ihembera ku gihe, itanga prime ku gihe? Nibyo, nibyo, ndatsinzwe kubera ko ufite igitutu wakwemerana utari utsindwa kandi asoza shampiyona. Umutoza wawe wa 11 muri phase aller arakomeje, aratoje. Wa wundi munyazambiya ninde bari barazanye, barategereje Bande? shampiyona irarangira. Irarangira. Kandi ikipe Oya. irimo kurimbuka. Kuko ikipe y'igitutu irirukana buri segonda. Niyo mpamvu Viera bavuze ati uragenda. Viera bavuze bati nubwo uri umukinnyi w'igihanga Twarihanganye, Viera. tutwene tuzabona atatu, tuzabona atatu, ariko turakwirukana uyu munsi rero. Ariko aho Kigali murayitsindwa ukabona ko nta Ni ikipe y'abantu babiri, ni nta ikipe ngaruka. Ni ikipe Urabona nagiye muri AS Kigali byaba ari sawa. Ni ikipe ubona ko Zunguko mwifuriza nabira. Ishyaka Bayingana bafite ryo gushaka gutsinda aha ritandukanye n'irya Shema. Kereka niba ari Bayingana. Bitandukanye n'irya Shema. Dana gihari wabonaga nabaho ko mu Dana buzima. gihari yashaka nabona gutsinda. Shema Kazuba. Nibwo bwa mbere mbonye aserebura muri stade imyaka yose namubonye. Ejo bundi bishyura Rayon Sport, nibwo bwa mbere nabonye ahaguruka akajya avuga ngo wu muri stade. Shema bwa mbere. Batwara igikombe. Batwara igikombe bisanzwe ko gukoma amashyi bisanzwe. Niwe utararebye ngira ngo. Oya, nari mari ndavuga celebration muri match. Ukabona ko yishimye cyane. Ukabona ko yishimye agira ngo wu, akubita amashyi kwa kundi. Birashoboka ko iyi match yari mission ikomeye bari bahawe, cyangwa gukina na Rayon. Kwishimira kunganya cyane. Kwishimira kunganya. Ahise ikwiriye kwishimira kunganya itatsinze. Numbwira ngo Bayingana agira iyo pressure n'iryo shyaka, nabyemera. Ariko se wari wabona hari icyo bitwara mamani rize? Erega akajya kuryoherwa. Agakina bisanzwe kuko murambwiye nanjye nsanga ndatsinzwe. Polisi nayo ishobora gutsindwa yaje ikanganya. Nizere ko IGP Ntamuhoranya hari byinshi azahindura. Kazu, dore njyewe impamvu kuri Onana muryamyeho. Imibare y'ibitego. Imibare y'ibitego, afite ibitego 10, niwe ufite ibitego byinshi da. Shabara afite 13. Shabarara niwe wa mbere, afite 13. Ubu hari ikipe yo hanze bamurangira. Onana afite ibitego 10. Shabarara nasha Muri Shabarara bantu nashaka 15 30. bafite ibitego byinshi kuva kuri gatandatu kuzamura, nta wundi mukinnyi wa Rayon Sport n'umwe urimo usibye Onana. None se uwo mukinnyi uri gutumbwira ngo uramukompara? None se ubu Shabarara bamurangira rero? Yengeye mu mibare. Ah, ndavuga ko Rayon Sport ikeneye abakinnyi bashya b'abanyamahanga. Tubare ko AS Kigali ishobora kwicara ikavuga iti: "Shabarara, nubwo ufite byinshi ntitugumana nawe, turatandukana." Wamurangira Rayon Sport? Shabarara ntumwata kugomeka zuba. Ntako Ntumwata kugomeka nyine, si umwata kugomeka zuba. None se si umwata? Niyo mpamvu ntabwo ngo wowe mbwira 10, Shabarara amurusha, afite 13. Wamurangira Rayon? None waranga nde? Amagambo Waranga nde? Ibyo yaravuze Njye siko byabaye ukuri. akubwiza ari Shabarara nazana nka Mukogote. Inde? Ibi birata nakubwiza ari Shabarara. Cyane, aho turi kumwe. Inde? Ah, turemeranye. Ariko- Mukogote afite imbaraga. Nawe murimo Mukogote kugeranya ibintu bitaboka. yatsinze ibitego bibiri banganya 2-2. Atsinda ikipe zikomeye. Shabarara ntatsinda Rayon, ntatsinda. Noneho Onana niyo atatsinze yo kuri ubutaka bw'i Nyarugenge ni iyihe? Mbwira ikipe imwe Onana atatsinze. Ibe APR yarayigaritse, ibe Kiyovu Sport file zayo yarazisekeje, Akiza ariko. ibe AS Kigali Ida. file zayo yarazikubise ngo Arakubwira ngo APR ibe Polisi Umva. file yaraziyegaritse. Arakubwira ngo Nta kipe kuri ubutaka ikomeye arakubwira ngo Onana APR atarahagarika. arakubwira ngo APR ngo Niko tumbwira ngo mukinnyi si arakubwira ngo ubutaka. APR ngo yarayitsinze. Bari imikino APR imaze gukina na Rayon Sport ni imikino itandatu, yatsinzemo umwe gusa. Saison ye ya mbere yari imikino ine, igikombe cy'amahoro ibiri na shampiyona ibiri. Turagendera ku mukino ubanza yahawe pasi na Yusuf. Umukino ukomeye mu mikino itandatu hamwe ngo yatsinze APR rimwe. None se Kazuba, muri abo mbwira undi mukinnyi ufite ibitego Mu byinshi. mikino itandatu. Mbwira umukinnyi ufite ibitego byinshi. Uzi ko Rayon Sport na APR derby yabo umuntu ufite ibitego byinshi ari Sina Jerome, ibitego bitanu niba atari bitandatu. Derby ya APR na Rayon Sport se abantu batsinda buri munsi ni bande ahubwo yida? Ni bande? Ntabwo nabikurikiye neza. Bande se? Ariko Kazuba, si mbwire. Ninde muntu utsinda ibitego byinshi? Ni Sina Jerome na Gatete. Nahise yarageragezaga. Nahise ashobora kuba ari muri bitatu cyangwa bine. Nawe yaragerageza. Sina Jerome nawe ufite ibitego bitanu. Match ya Rayon Sport na APR ni derby. None se umukinnyi wo muri APR muri iyo myaka ufite ibitego bine ni Kazuba? Ida. Mbwira umukinnyi wo muri APR Niba munyumva neza. cyangwa wo muri Rayon ufite ibitego bibiri kuri match yahuje Rayon na APR. Niba munyumva Kimwe, kimwe. Niba Ni kimwe, no kimwe. gupanga Rayon Sport umwaka utaha. Ojera nahaguma, nibemera ko bamugura Ojera ndamwemera. Ekipe wapanze nyina. Abandi babiri Rayon nijye ku isoko. Ojera mu bantu batatu b'imbere, ubwo nicyo nshaka kuvuga. Batatu nababwiye: Yusefu Sefu gatandatu, umunani Picu, 10 ya Bedi. Batatu b'imbere ndemera Ojera gusa. Icyenda nta muntu uhari, yaba Kamara, yaba Esenu. 11 Sionana n'undi uhari, Iraguha Haji. Ah, Iraguha Haji ni umusimbura wa Ojera karindwi. 11 hakenewe ubanzamo urusha Onana. Onana nanahaguma agomba kuba umusimbura. Iyo niyo yorembera imbere inyuma nahavuye Fiakire mu izamu, kabiri n'uwo ntazi. Iyo Didi kipe. akaba umusimbura, gatatu n'uwo ntazi, Ganizo akaba umusimbura, kane, gatanu Rwatubyaye. Nyine wabarangana i Kigali? Rwatubyaye na Wababona? Ni cyo. Ba nimero gatatu? Niba ashaka bajya Aba hanze. nimero kabiri ubwo abanyakipe yose defense. Ba nomero gatatu hano? N'aba nimero kabiri hano kuri ubu butaka. Muhoza ndamwemera mukura. Oya, reka reka. Reka reka reka. Urimo urazana umuntu. Abagatatu dufite mu Rwanda Wowe ni kujya babiri muri bari mu cyane. ekipe imwe. Nta mukinnyi wo muri Mukura noneho ngo ukonfirime. Nta marangamutima. Wakina Nta mukinnyi wo muri Mukura ufite ubushobozi bwo gukina muri amakipe y'i Nyarugenge akomeye. Oya. Mukogote aba Mukogote ni umuntu Agakina akomeye. muri ye nyine yimbwire. Na namo yanjye namuzana. Murera guteze. Kereka nimba ari Arusha abahari, arusha abahari. Arusha Esenu. Uciye kubwira Ntabwo arusha Esenu. arusha Esenu. Nyine kandi Umugande Rayon mwene Sport wabo. ashaka Rayon Sport ku rundi rwego. Arusha Kamara. Rayon Sport ku rundi rwego ni ya mukogoro cyo Ah, turareba n'ubushobozi bwa Rayon Sport bw'amafaranga. Niba ari ubushobozi rero, Numbwira ngo hari undi mukinnyi uzi waza uri hejuru ya Onana ku bushobozi, ku bushobozi burenze? Inde? Niba ushaka Rayon Sport None se ushingiye ku bushobozi None se bwayo, Ogera ni uwa- Onana wamurekura gute? Ogera ntavuye Bugande. None nashaka umukinnyi ufite ubushake. Ogera, naguha urugero rworoshye. Uyu munsi ubajije ngo Onana nawe Ogera, ninde ukina cyane muri Rayon? Si urusha abana, ni Ogera, ni umwana uvuye Bugande ejo bundi. Ndashaka umukinnyi ufite ishyaka. Yewe, wimbwiye ngo uri umuhanga kandi nta shyaka ufite, ikipe igatsindwa ikanganya kandi uhari. Uhari, urimo. Urumva ukaba wabaye umutwaro, wabaye umuzigo w'ikipe. Wowe ufite ishyaka, wowe umuwinga ntaryo, none se ikipe yakomera gute ifite umuntu utembera gusura aho ngaho? Ogera na Onana, ninde muwinga ukora cyane? Ni Ogera. Niyo mpamvu Rayon Sport Akaba ari mu bitezi. ikeneye umuwinga Ariko ikintu abantu bareba ni filet. Ikeneye umu, none se Ogera muri retour afite Ikintu ibitego bareba ni filet. Ogera afite ibitego bitatu muri phase retour. Yatanze n'uburyo bw'ibindi bitego. Urumva, yatanze n'uburyo, niwe batega, niwe bagira gute. Gazu. Niyo muwinga Rayon Sport nemera. Afite 10 ry'iwe Kazu. Ida. Niyo mpamvu urimo ukura. Ida, ngira ngo yanyumva neza. Kumva cyane. Irakeneye umuwinga nka Ogera utsinda.